agenda rwose urangure ya bintu bizane nanye ngomba kuzaya nkontura amafaranga nta kibazo rwose nkagenda nkare uburyo hariya mu gihe urikuranguza umwenda uwuterera hejuru bita nsaba amafaranga kandi urabona imyenda yashize byo ni ngombwa ngiye kugenda ndakubita Uganda nkubite Mombasa nkomeze ndashaka kuzana imari nyinshi ako rezeye kutazatinda nk'uko ugenda uragenda ukarikanye tugasanga inzu yambanye nini urumva kandi dore ikibazo cyawe reba urugero ntiwashobora ajya umenya ko abagore ariko dushoboye ingendo ndabyumva nyine ariko ikibazo cyawe ni kimwe waguze n'umuti w'imbibi wose aragiye byo urazagenda zikansakuriza bihuga rikagabanuka gutuma umarwa irungu n'imbebazi mwese urumva nta mwana dufite ntaki sigara mu nzu ngenyine ese ubwo urumva uyagerageza iby'abana bisubiza inyuma ntagenze aba ndetse kubyanga ikibazo ziriya radiyo nayo izanwe imiziki idashoboye kubyina ugasanga umuntu anabyina kugira ngo kubyina amakuru none se wazaguze furashe nuse ari nta furashe hari ukujya ushyirisha indirimbo ushaka ariyo najyanye kuri Israel iki ubiki uyu uzagurinde ariko amafaranga upfa kuyajera neza apana gusezagura umugabo wanjye ndakwizera nizera ko nta bandi bagore ujyamo byibura ngo njye ngenda nawe usigare usesagura amafaranga uyahisherekeza ako gitimbamo abantu bose baranyizera aha ngaha karitsi yose iranze ngo arenga abagabo muri iyi minsi ndabatinya ibaze ndamutse ari umusore ari wabona hano mu nzu izanye umwana yacyakora icya mbere cyo wamugana umugabo wanjye ari abantu batakubwira ko ndi mu bantu ahubwo b'inararibonye tonde ariko nanone naze ni uguhugurana kandi tujya n'inama ariko wowe witondere muri kuvuga ibyo ngibyo mu ndege ugenda murabona urumva niba ugenda ukabona icyumweru aho ugeze uraryama uryamana nande se uryamana nande ndiryamana se mbanye gushaka abagabo ngiye mba ndi muri bizinesi y'amafaranga nta mpamvu yo gushaka bizinesi y'abagabo amafaranga yongoza fo aho ushaka izayo wikunda aha ubu utangiye kunkekurashe ntabwo ndi gukeka turimo tujya inama kugira rwose dimba ariko reka mbwire pe ni ukuri tujye tujya inama ni nabyo ariko hano ndamutse ingarutse kadobo nkasanga umuntu nkamugwa gitumo namuca izo si rwose bakajyana kwa mukuru kumfunga se sheri urambwira ngo umugore wasanga aha ngaha ngo wamuvunije ijosi ngo ukamujyana kwa muganga cyangwa se ukamujyana kwa muganga ibyo byaba bihuriye heza urumva ndakubwiye ko n'imbeba n'aha ngaha zitakihagenda ngo nkanzwe umugore umugore se waba uhagiye kereka wowe urampagije kereka ahubwo wowe niba utanyura oya sheri ni ukuri ndanyura ubwo se waba wadimbyemo neza nkananirwa kunyurwa sheri yere gukora akazi kose ariko nawe nubwo uvuga ngo njya kurangura ngo abagabo oya mba nagiye nyine muri bizinesi ariko kandi nubwo bavuga ngo abagore ngo bajya mu aho hanze bose baba bagiye mu bagabo kandi amafaranga ajya n'aho ari sheri oya sheri uravuga ukuri rwose reka amazi atemba ajya ahandi ari urumva niko biba bimeze ubundi si byo ko nawe nyine hari igihe unatinda mpfa nyine nibwo ryanyishe ariko sheri ubwo ushatse kuvuga iki ubwo ntabwo ushaka kuzanca inyuma sheri wajya unyizera by'abantu bose hano baranze sherifu w'umujyi wuzuye urumva ntaguca inyuma ntaguca imbere cyangwa ngo uca mu maguru oya sheri ni ukuri ntuzabikorega nanjye ndakwemera njya nkwemera nk'inkende ibibazo noneho ufite nk'inkende kandi uzi ko wabyaye nk'abana icyenda bose igomba kubaha amata ari igomba kubakamira ni byiza pe uko wizera nanjye nyine jya unyizera ayawe ntuzagira ikibazo urumva kandi nanjye aho nzajya mba ndi nyine ujye wumva ko ndi jyenyine ndi mu kazi apana kumva ko wenda nawe aryamanye nawe urashaka kuzana sisiteme yaba abantu bajya muri tagisi tagisi yose akamara kumwe nanjye yamba ni ubwenge no mu modoka ni mu bwenge no mu modoka uri wenyine baryamye ngenye mu ndege mba ndi kumwe n'abantu ariko mbyama ngenye ubwo ndi ugiye kwa karoji bumvikana nande aba ari umusore cyangwa ari umugabo aba ari umugabo ninde usasase ngo niba usasase mbese nsanga hashashe ni mu mazi abiri ni ukuvuga ngo umugabo niwe uza gusasira ariko sheri wagira ngo buriya haje ikintu gifite amafaranga erega buriya bizinesi iyo ugiye muri bizinesi urajijuka utangiye guhomba se ukabona ikintu kikudimbiye ntijuru kubone ariko njyewe sheri ntabwo ariko mbikora sheri kandi umwana we ugeze uramusiga akinogereza se ntabwo mba mbyumva ujya muri roji ukumvikana n'umugabo ni nawe usasa none se njya abasasa ndabizi ko mba ngiye kuhakwaka aho ryama icumbi ujya ntabwo njye mba mbizi mbona bampereza icyumba nyine nkaryama mu gitondo nkajya muri gahunda zanjye nsubundi sumire
sumenya bakize sundi ufite iki kibazo nta kibazo rwose egana nakwizera akora nakora neza ndakwizera rwose abe na yagiye kuzana urutundo rwose ufite ibintu mu mutwe wawe ashobora kwizera nyakunyemera mu mbaza mubwire shiri nayo njye kugenda nushaka kuzabicika ariko usibye ko byo rukamara nk'icyumweru okay n'amafaranga nibyiza kuyashaka akora ngo ni ikibazo ariko hari message cyangwa hari umuntu uhamagara uri wambo n'umbwira ati byibura gutya na gutya nta kingo ugenda witegure nyine aze ngo herekeze ahubwo rekagire vuba ndumva amasaha arimo anagenda usanga ugavuga I'm going to go to the house. Salama Shadin. I'm not sure. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Ni sore ntubyumva nyine. Mana we nari gukumbuye n'ukuri. Aha, wakwerekanye. Wansuye se. Kuleta musore se. Aho. Niho ho kabisa. Ese kwa tabu tete na huko mama gani na kina ingi huko mama gani na mara kwa nini? Nzakuna telefoni na sinagusobanuye ko se nyuma y'umugore wanjye urabona aba bari busy cyane bari muri gahunda z'akazi ko nta wundi muntu n'umwe nuye nawe gusikandura mu manyine yagaburiya biriya byo masezerano yanadufata nta kundi nyine umuntu yemera urwaje ariko wowe teramo hari ikintu usujya umburana aya n'ubundi ariya amafaranga umugore akorera mba ngomba kuyabyaza umusaruro nkayishimamo nawe akagutunga ariko bimeze ugomba na ndetse ukagira n'umusatsi urenze uwe ukambara imyenda irenze iye ukafite n'imodoka utemberamo kandi urabona ngiye sinarangura n'imodoka ariko wowe mba nakuguriye imodoka utemberamo reka ntasinzira mu buriri aba ari gutekereza akazi bamuhamagara buri kanya tujya gutangira kugera kuri gahunda ukumva telefoni irasonye gusa ubwo urumva uwo mugore yakunze amafaranga ntagakunda umugabo ni wowe ukunda umugabo ugomba kuzamubyaza umusaruro umva mwana ahubwo wakabaye turi kuvugana uri kuza tebuka ngaho tebuka rero akose ntarumwe mugiye koga ibyo koga nari ndimo mbishyira neza mu gikapu ibyo ndi bujyane nyine nta kibazo ibyo koga rwose ndaraye ndose nta kibazo kandi baza ko ntakikubangamiye ahubwo nimba numvise neza kumbuza telefone mu buriri kandi uko ngiye numvise nta muntu arimo kuvugana ra nivugisha kugira ngo nyine nkorera gusa ku ndebe gute akiyareba urabona ntibere muri game utu ntabwo tuzi twantuza utu ngusu dufite hose nabyo wumvishe mvuga nari ndimo nivugisha meze nk'uhamagara umuntu kugira ndebe uko urakara reka ndabizi abagore muri ivumbura urumva nabura kugufuhira cyangwa nabura kujya umenya ko uri umugabo wanjye noneho rero fuhira umuyaga nese nimba nari ndikwigisha kugira ngo wumve ko urakara ngo fuhire umuyaga turebe hano rero uza kunsura ejo utarakaza aho nditimba mu wabaye ubundi se umuntu ukora nakufuhira ngeze singufuhira nta kibazo byo tubyihorere rero kubera ko ushaka no kugenda ndimo ndashaka kwihuta nshaka ko dupanga amafaranga ariko gusigirira kuyakoresha nabi urimo urakoresha amafaranga ugakoresha amafaranga menshi kurenza ayo ninjiza ariko si ikibazo cyawe ni amafaranga uburyamye mu buriri uruguhamagara abantu ku kibazo cya business nubwo ibintu ngo bigeze uti ahantu hose ikintu cyose uri gutekereza mu mutwe ni amafaranga gusa none urumva nimba mpamagara abantu ngo ibintu bigeze hehe ukumva ko uko yinjira birarenze uko asohoka ukumva ko none se ubwo urumva twagera ku kintu twatera imbere gute none se ukumva waba wavuka harya nambaye ipantaro cyangwa ishati utanguriye none se ubundi wari ugukora amafaranga yo kuzadudesha mu ikanzu ugukora amafaranga yo kuzadudesha mu ijuru urakora amafaranga kugira ngo amafaranga nawe kuri ibyo mba ngomba kuyarya nari ugasanga se uko tumeze uku tuzakomeza tutabyara ese nitubyara abana tuzaba twabateganyirije iki nimba amafaranga ari buri gusohora amafaranga tuzakomeza ukore none se nimba ndi gukora ntitumubone nawe tubika ese ndi kugendera ese iyo ukoze akaboko karagabanuka tubare ko wenda kari gushira igihe kizaza nimba wakumvise ibyo mubwirwa akoresha amafaranga nagusigiye ntujye no kuri konti gukure hayandi nk'ubu nimba niguriye konegisiyo nkaba niguriye kwa tuno tumwe tubwiremo niyo kimara amafaranga kuva wavuka rwazi cyangwa se kuva wagera hano rwazi ugasanga ndetse n'inkoko ujya kuyiteka nta n'ikibazo uranabyemerewe ariko none ndumva inkoko wagenda ukagura amafaranga ibihumbi
ubundi wajye gushaka aho ahantu giye kurara ugashaka ahantu bagira manager w'umugore kuki wumva uburyo byo kuvugana urumva se hari undi muntu uzaza kundimba awari abagabo kagenda mukavugana akanagusasira akagira ute arasasa nkaryama nta uzaza kundimba matari uwo uza unyize umva ikintu kizatuma nkwizera urumva uzaza nisomi yaho ngaho giye kurara neza mbere kandi uzivugisha ako yabona uri nini ndayadimba iyo ngiye muri nago ujya kurara iyo sumese uzayibaza iki oya nyina amasomo yo muri loji ni yabaza ibya harya ngo niyaza amabanga yose iyanjye yakubwira ko nitonda rero none nawe ubugiye kakajambo ambwiye ngo ubonye ikigo gifite imari imari oya ibyo tubyihorere ahubwo fata ibikapu mperekeje wanjye rwose ndarwaye urwaye iki se kandi njye ndumva umutwe undya ndumva umuntu ushaka kurya urumva wabuze icyo wazi mbe umuhogo wanjye ukonsaba amazi no mu kirenge no guha dashaka kwambara inkweto biro birenge byanjye bikunga ngo ntiwambare inkweto karibu karibu nezere kwari sasa ego kushira umeze umeze neza kabisa aho ya turabobye na hariya ahubwo se amazi narashyize kuri dusha kujya mu kirenge meze neza ego nindi uko amazi se ego ese cyari ubundi uyu mu mateatro kashe ni na uraje ubwo se wudihaje nyihe kari mu kicho ubundi se wiki nuwane uyu buze wiki boshe sheri nyine yitwa sheri rero uyu ngo nago yitwa aya ni sheri nago maze kumpamagaza ni sheri wawo iyo mudamu wagiye ku kazi nta wundi muntu uzahanga usibye jewe ahubwo ni ibi turi kunanjye kubwira ko abari kari ngenge nyine kandi kutakora ikosa ryo kunca inyuma hamba nawe ancire sohoka ahangaha ntagari bawe guceka ahubwo witonde ahubwo ngenda gucika nushaka mana ariko ubundi reka ubundi nyakumeze uyu mukobwa ati yaturuke nayo ngiye kuyagira amacha ajye gukora inkuru nini maze kumpamagara uyu mukobwa ati yaturuka hehe mva mbese mana weshere niba muri saka mirimo irimo
abazimu washi. Ibi mbona aba bashitsi bameze gutya baturutse he? Sheri, dimbamo. Abana bo waje kudimbiramo.